Daniyeli yakiranukaga mu byo yakoraga byose, nta kintu na kimwe bamushakiyeho ikosa ngo baribone. Abatware bategekanaga nawe bamugiriye ishyari ryinshi kubera ko umwuka wera, umwuka mwiza wabaga muri we, kandi umwami ibyo bintu akabimukundira. Noneho bagenzi be baramushakisha, bashakisha ahantu hose babona ikosa kuri Daniyeli barabibura, kubera ishyari ryonyine gusa. Bemeza yuko bagiye gushakira Daniyeli ku Mana ye. Baravugaga bati: "Daniyeli ntazareka gusenga." Kandi koko niko byari bimeze. Bamutegera rero mu gusenga, kuko basinyishije umwami itegeko, baravuga ngo nihagira undi muntu ufatwa mu minsi 30 ngo agire icyo asaba iyindi mana atari umwami, uwo muntu ngo azajugunywe mu rwobo rw'intare. Iryo tegeko barijyanira umwami, umwami nawe arisinyishwa n'agahato, kuko nyine yangaga ko bamubona yuko yanze gusinya iryo tegeko. Daniyeli ntibyatinze bamufashe asenga. Bamufashe asenga, bamuzanira umwami, bamuha umwami bati: "Ngaho tegeka icyo gukora." Umwami nawe asinya itegeko ryo kumujugunya mu rwobo. Ariko Mana, Imana ikurinde ikintu cyitwa ishyari.